Gachabaka, ushira ibishimbo yewe dore umwumbati wewe mugore wanje mpumbata niburacha yewe dore umwumbati mugabo wanje mpumbata niburacha yewe dore umwumbati umwumba waraye waraye he mwiza waraye waraye dore umwiza baramujyanye shenge we dore umwumbati Doru mumbati nuwara ye mungono, doru mumbati gachabaka, ushira ibishimbo yewe, doru mumbati, ngwa yewe mugore wanje, mpumbata niburacha yewe, doru mumbati, ngwa yewe mugabo wanje, mpumbata niburacha yewe, doru mumbati. Doru mumbati. Doru mumbati. Naho. None rero Bizimana gucuranga ibikoresho gakondo uratunyirijeho gatoya. Ese buri abwo kwivugira inka ntabwo waho bizira ko wakoranye n'abakuru? Ntabwo nabiyoberwa. Watinze tunyurizeho nabwo twumve. Banyita umushumbura agera ku mangazi gataha zose. Mugabo kandagira ibiti bigatutumuka mata mahembe bigakesha imanzi kwa rugondo rwa murekezi uri sinuri nyamama barenza gora nkubanza gora ngutaka kandi zahora mbikora neza ndumushumbura gira kumangaza gataha zose guma tijya mbere ja Anjani kanzi, kiringa kajanja kimondi ye, karajanja jira ni bumbi ye, kandi kachini kani hiri ye, ye gori, namararu. Mabukwe njira marora, ayaya, najiri ngoro mundi ye, ye gore runam. Kandi ajizi ngoro munda, ayaya, kunze mukebi ye, ye gore runam. Kandi yakunze mukeba kandi ni bubyara umuhozi yego rero namararo ugira inka munyarwanda ye kandi ageze iwacu yego rero namararo sani nka mukobwa ye dore dai muryango ye yego rero namararo Kunde sobukwe ye, numugabo wawe, kandi numunyura rembye, no muramu wawe, yewe numunyura cyanzye, yego rero namararo. Kandi mabukwe nyiramarora, ayaya, nagira ingoro mundi ye, kandi yagize ingoro munda, ayaya, yakunze mukebye. Kandi yakunze mukeba aye ni ubyara umuhozi yego rero namararo igira inka munyarwanda ye yatugezeho kera ye yego rero namararo yego rero namararo kandi mabukwe nyiramarora ayaya nagira ingoro mundi ye yego rero namararo Kandi yagize ingoro munda, aye abyara, kandi yakunze mukeba, aye burya ni ubyara umuhozi, yego rero namararo, yego rero namararo, kandi nyakira wa mama, aye nta muhogo nariye, yego rero namararo kandi nta muhogo nariye ariwe warutare narutange yego rero namararo mabukwe nyiramarora ayaya ntagira ingoro mundi yego rero komera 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 komera